nongeye kubasuza nongeye kubaramutsa nongeye kubifuriza kugubwa neza aho muri hose bari mu Rwanda bari hanze yarwo mu ntara zose zigize igihugu ako nanone nabari mu bihugu bitandukanye by'isi yose aha rero ndi ni ku gisozi mu karere ka Gasabo ahantu harimo gukinirwa filime ntari namenya neza izina ryayo epu ikinama abantu b'ibyamamare harimo umusore wambaye ikamba rya mbere rya Mister mu Rwanda harimo Simba Alliance murimo kumubona imbere umukobwa wa mbere ukinnye atwite ku mugaragaro murimo kubibona ko aratwite musanze kuri seta atwite araje ambwire niba biriri cyangwa se niba ari inda ya pirate epu harimo n'abandi benshi cyane Alliance nicyo agiye gukora agiye kutubwira ari umeze gute mese neza traduction ndende ba Oh, introduction ndende subu nitwa Simba Alliance abantu banzi nka Alia Kur cyangwa Neri cyangwa utundi tuzina twose nagiye nkina muri filme ariko kubera ko rwasa ariyo filme ya mbere nakinnye abantu banzi cyane nka Neri. Banzi cyane nka Neri. Epo hano ku gisozi ni muri ahakinira filme impamvu nahaje uri muri akina filme yawe bwite ku giti cyawe niyo filme yawe yahari ya mbere. Ya niyo filme yanjye ya mbere like ni twatangiye gushootinga tumaze ibyumweru bibiri turi gushootinga filme yanjye ya mbere yes ikazaba yitwa Alia izaba yitwa Alia nubundi ni wowe nkinamo ni ukuvuga ngo aranyitiriwe muri filme nzaba nkina nitwa Alia nubundi mu buzima busanzwe nawe muri mu buzima bwa filme nzaba nitwa Alia na filme ze yitwa Alia yidusangizemo gato yatubwire wenda ntirasohoka amazi iminsi mbona posting utuntu duke ducyabakinnyi barimo ngenda mbabona umwe ku wundi nabonyemo bamenya arimo no bamenya ni director akaba yaramfashije no kudevelopa nyine nanditse film nanditse script arayidevelopa nyine agenda ashyiramo nawe touch ziziwe nuko abandi hakaba harimo abakinnyi bundi abakinnyi barimo basanzwe bakina urebye ni nkaho ari nge na Barack abandi bose ni bashyashya muri game nashatse kugira ngo nzamure impano nshyashya urabona nyine hari ukuntu nyine abantu benshi nyine baba bashaka nyine kugaragaza impano zabo cyane cyane ko nari maze igihe kinini ntakina ntibazambone nka Alia wa kera bazambone nka Alia mushyashya n'abantu bashyashya tuzaba turi kumwe. Ni filime yitwa gute? Yitwa Alia ariko noneho Prito ijya irimo iyihe message? Irimo ubuzima bwose, ubuzima bwo mu rugo bw'abagore n'abagabo, ubuzima bw'abakobwa n'abahungu uburyo umuhungu ashaka gutereta, uburyo ashobora kugera kugeza mu rugo, ubuzima uko bishaka kugenda, noneho uburyo ababyeyi bashaka gushyira abana babo mu bibazo, mu buryo nabo batazi, ibintu nk'ibyo byose nyine bwa buzima bwacu bwa buri gihe. Ni filime navuga ngo ni seri ni filime irangira no ni filime irangira za filime mwambwiraga ko mwari munkumbuyemo kuva kera abadukurikiye ni bari kubwira za filime mwambwiraga ko mwari munkumbuyemo kuva kera twakinaga filime ifite amasaha 2 n'iminota ya niyo irarangira ntago ari seri irangira ntabwo ari seri nyine bya bihe nyine wasubije muri bya bihe iby'amaseri kuki utahisemo gukora seri cyane ko ari isoko rya filime ryimukiye kuri YouTube ari niyo mpamvu hari abantu benshi barimo gukora seri kugira ngo utu episode bagende batwaprodinga kuki utahisemo gukora seri njyewe rero impamvu ntahisemo gukora seri nayo wenda ibintu byose rega bigenda bigerwaho ariko kugerwaho ntago byakuraho umwimerere w'ikintu cyari gisanzwe kiriho sibyo ikindi nanone ntago navuga ko amafilime ari gukorwa yose no amaseri ari ugenda ajya kuri YouTube yose atari meza ariko mu byukuri ntabwo ngewe nyobewe uburyo nyine filime zikorwa ntago ngendeye kuri za nyungu cyane za YouTube nshaka kugira ngo wenda ejo n'ejo bundi wenda ati filime yanjye izagaragare nko kuri Africa Magic nuvuga ngo nge ntago ndi gufocusinga kuri YouTube gusa niyo mpamvu ntakoze ibya bintu bifite isoko kuri YouTube gusa nzashyira nayo kuri YouTube kugira ngo abanyarwanda muri rusange bakoresha YouTube bazayibone wenda no kuri TV izagenda icaho ariko ubundi nyine nayiteganyirije ibindi bintu bazagenda babona bitari ibyo wenda bigarukiraho ngaho kuri YouTube. Wanza zari inzozi zawe kuva kera gukina filime yawe? Zari inzozi zanjye cyane cyane noneho wenda filime zari zirimo ziraba
ni filime wenda urazi buriya hari ikintu kica umuntu mu mutwe ntekereza ko wenda navuga ngo wenda ngo byatwishe mu mutwe kuba twa kiriya gihe twa turimo turakina za rwasana byagaragaraga ko filime industry yo mu Rwanda yari ifite ingufu kiriya gihe so bitwica mu mutwe nta gushaka kuza ngo umbwire ngo Alien we yarageze ahangaha ngo nagaruka ahangaha aze gutangira nanone ikindi kintu biba nyine bitari sawa nkabona nanone nkabona nta wundi muntu uri kubikora nk'ukuntu mbyifuza aba okay reka nshaka amafaranga ninyabona nzakora filime yanjye ku giti cyanjye yagusabye kugushaka inote zawe byaramvunye byangunka igihe kuko n'umwaka ushize nari kuyikora n'undi nari kuyikora ariko kugira ngo nkore cya kintu numva nifuza kizashimisha abantu kizaba nyine ari ikintu nyine filime ntago ari ikintu cyoroshye yemeye agafaranga yabantu ndapfuye utangiye ufite nkangaye kugira ngo ubijyemo uwaravuze uti reka mbijyemo ufite nkangaye kuri kontari ntago nayavuga nago nayavuga ariko ni menshi ninzu bas gereranya umbwire uti wenda nuvuga miliyoni 5 w'icumi abantu bashobora kuvuga icyo ariko ushobora kuvuga uti ni hagati ya miliyoni enyesha hagati ya 5 n'esha hagati ya zingana na zingana n'ama miliyoni emi ntago nshaka kuyivuga ntago nshaka kuyivuga ntago bishaka cyakoze nintangira kubona amafaranga azava muri iyi filime nabo babibona ahantu amafaranga arimo arava nzavuga amafaranga nashoye muri iyi filime I promise epo ni igitekerezo watangiye kugira ryari ntangira ndi ready kugira ngo mbe nayikora ngira ngo nicyo kibazo mbashishe ndi ready kugira ngo mbe nayikora cyuma acteur principal uyu uri gukina ari umugabo wanjye muri iyi filime Baraka ni ukuvuga ngo natangiye gutekereza umuntu wakina iriya role ya Baraka namwe muzareba uburyo Baraka yakinnye ni ukuvuga ngo nararebaga abantu nyine nkabona kabisa ntabwo biri guhura n'ibyo ndi gutekereza buriya wanditse filime hari ikintu ubu yifite mu mutwe kwa mbere yuko uyikora mbere y'iki hari umukinnyi ubushaka akaza agafitinga muri bya byifuzo byawe ukuntu ushaka ko azaba ameze noneho rero nari naramubuze ariko ku bw'amahirwe nyine ndamubona mubonye nyine dutangira gukina nahoze mbona ejo bundi ushyiraho papa wo muri filime vuga uti muze niba cyo kuvuga ko papa nawe ari mu bantu bazwi ubwo muri sinema na papa wanjye wo muri filime nyine muri Nkota Eugene Nkota Eugene arimo noneho hakaba ni ngiyewe Nkota Eugene ya ndumva arabo ngabo na Baraka nitwe dusanzwe tumenye ngo Baraka aza kugusaba Nkota akabanza kukwimana ntago byo nabivuga ntagushaka kutwibira akabanga ka filime kantu ntago nakabo aho kantu ngavuze nyine haba hahiye nyine nta kintu naba nsigaranye ariko duneze ko dusanzwe twite iyi nda yangize ese abantu buriya bari kwireba umuntu uriri ansanze nyine ndi kuri sete urumva kandi ni kujya kongera gukuramo kandi Ramazani ashobora guhita abwira ati ngwino none ahangaha emi ngahita amukatira ngakomeza akazi kanjye ndavuga reka nze nyine murane na emi nyine nari nageze ngo ni biro original ndabona biri na sa ariko tuzi gukora inda si ntabwo byaba ari ntabwo ibintu wabikora utarabyigeze oya nta nubwo ari njye wayikoze umwana wayikoze yitwa Paris ntabwo ari Paris nayo byo yabigeze buruga nta nubwo ngirango igihe cyo gutwita cyane ntikiranagera seye mi nabaye arengize ngo so ariya mu minsi yashize wari uhari mu myaka ishize ni iki kintu cyakugoraga kudakora filime yawe ni amafaranga nk'uko wabivugaga cyangwa wari warabuze umwanya ntabwo nabura umwanya wo gukora filime mfite amafaranga ni amafaranga nyine narebaga standard y'ibintu nshaka gukoraho nkumva nyine ntago bivamo rwose ndavuga reka mbanze mpige aha naha naha njye mu tundi turimo tw'ingufu ndebe ko ntago imirimo y'amaboko ndebe ko nabona udufaranga ndende nimara kudukusanya nzabahe nyine ikintu gikaze bihuriranye n'uko mu minsi ishize wa breaking some relationship yawe ngira ngo nayo yari yarakuboshye ahari nta kintu nabivugaho ngo nyine nayo irimo niba atari yarakuboshye nta kintu nabivugaho ese ku isi uhinduka njya mpinduka nawe ubwawe urahinduka mpindutse ni kumwe umuntu aba ashaka kuba seriyeze kugira ngo icyo ari kuvuga ucyumve neza nta kintu nshaka kugira gute nta kintu ushaka kuzongera kuvuga kuri relationship ntabwo nshaka ntabwo ari ubwawe nta kintu nzongera kuvuga kuri relationship yanjye of course nzakivuga urumva ubuzima rega iyo umuntu ari muri showbiz ni ukuvuga ngo hari ibintu biba bigomba kujya hanze no matter what sibyo ushobora gusanga ntabivuze ntabwo bikivuga breakings icyo cyo ikintu nabivugaho se mbivugira iki nta kintu mfite mbivugaho si twabibonye ngiye nkubwira emi ibintu byose ujye ubona mvuga ikintu cyose ushobora
kubona nashyize hanze kiba kimfitiye inyungu tu ibyo rero nta nyungu bimfitiye nicyo bivuze ngaye muraho okay so ngaye nguko ibintu bijyanye n'ubwo nashize umukureho bre ibintu byo ku breakinga kuko ari wowe uri kubivuga kandi ari njye wakagombye kubivuga aho twakabaye twabiretse nyine kuko njye ari njye wakagombye kubivuga nkaho ntari kubivuga wowe rero nta kintu ngomba kubivugaho no Niba udashaka kubivuga reke noneho twe tubyivugire sha ntacyo ashaka kubivugaho by the way ariko wenda uko iminsi izagenda iza aza bivuga kubera icyo udashaka kugira ikintu uvuga ku ibi bintu ariya ibaze umuntu akwajije ngo kubera icyo wavutse gute se nuvuga ngo hari ikintu kiba kigomba kuba kimeze gutyo kubera ko nta kamaro bigufitiye nibyo waruvuze mu hoya kubivuga nakubwiye ngo ikintu cyose mvuga kiba kimfitiye inyungu cyangwa ikintu cyose nkora kiba kimfitiye inyungu nuko ngo right now kubivugaho nta kintu nta nyungu ndumva mbifitemo ako nako karakemutse filime irajya hanze ryari muri 2 weeks ariko abiba kuko dusigaje iminsi ibiri ya shooting urumva ko twara ni nkaho twarangije hadazahita hakurikiraho editing ni havamo editing ariko editing bazayikora turi gukora promotion noneho filime ijya hanze izaba iri mu ruhero rurimi izabiri mu kinyarwanda ariko nyine nasobanuye hasi mu cyongereza noneho ikindi cyongeyeho wenduretse ya magambo y'amatirano aba ari nko mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda ariko ubundi nta kindi kintu kizaba kivanze muri filme yanjye kitari ikinyarwanda so ngayo nguko rero ubutumwa ku bakunzi ba filme nyarwanda ba movie nyarwanda Shamana ifuse mvuga iki ni ukuvuga ngo Imana yo mu ijuru imfashe iyi filime muzayakire neza kuko ni mwebwe nayikoreye pe ntabwo nigeze nirebaho cyane inyungu zanjye cyane sinazirebye uretse ko akunda umuntu avuga ngo ari hiringa nyine ashakishe nyine iyo byava niyo byagera gusa ntekereza ko nka gutyo nari ndi kuvuga ngo wenda tugize amahirwe ikajya kuri Africa Magic kuko bategereje kuzareba ukuntu izabimeze ni nkaho banyemereye bategereje kureba ukuntu izabimeze then bakabona kuyifata nukuvuga ngo uretse ibyo ngibyo byo kuba twagira amahirwe filime yakinwe mu kinyarwanda uretse kubisobanuye mu kinyongereza ikaba yaca kuri Africa Magic kandi nizaba ari inyungu n'ubundi z'abanyarwanda muri rusange ntago ari izanjye ngenyine yes ubundi abantu bose bakunda filime nyarwanda nibo nayikoreye rwose ntitaye ngo nanjye ndabikunda ubwo nyine namwe muzayikunde kubera ko murumva niwe nimwe yayikoreye amamiliyoni nashoyemo harimo ikibanza nako harimo inzu rwose nese niwanze kuyavuga reka nivugire yavuze ariko nyine ntuntesha agaciro rwose at least tubyihore ariko ntuntesha agaciro Nazaria ibintu udashaka kuvugana nubwo namerewe kubivuga Sumbi nangai kawi kitu yabo bwira. Tugira umujinyi. Bivuze kugira ngo utere umujinyi. Na mujinyi nahita ngira. Eh nawo. Nawo na mujinyi kuko ndi kwikora ngishimiye kandi ntago ndi umuntu w'umwana mu mutwe cyane kuburyo nakinvestinga amafaranga wenda runaka mu kintu kidakwiye. Urumva rero nge na mujinyi. Ikizere ko azagaruka. Azagaruka byonyine gushimisha abanyarwanda ubwabyo nyine abagarutse amafaranga abuze amafaranga amazi cyeme amafaranga abereyeho gushimisha abantu nta kindi kintu gitumye amafaranga aba nubwo ngo amafaranga niba baravuga ngo nupfa uzasiga nkuru kimusoze ibaze nshimishije abanyarwanda nubwo ngiyewe nta kwishima nta munsi napfuye bakajya banyibukira kuri icyo ngicyo urumva cyaba gihagije mu byukuri abagarutse abagarutse Nyungu natangiye kuzibona ubundungu. Uri mu nyungu. Nyuma y'ingi hari ndi uri guteganya cyangwa nakanga ko koze kujya ubaterekereho. Nicyo cyanyuma nkubaje. Uterekeraho. Ni ukuvuga ngo ngewe njya gutekereza kugaruka muri movie industry. Nabanje nsetinga nyine ikibuga cyanjye neza. Ndavuga se ninki ni iyi filime. Mu gihe itarasohoka ndi ready yo kuba nahita nkora indi niyi ngi itarasohoka. Ndi ready rero. Ni ukuvuga ngo ikintu cyitwa movie industry ni ikintu kigiye kubaho ari ikintu cyanjye. Cyahoze ari cyanjye abantu ntibigeze banterana ngo bumve ko kuba ntagikina filme bizatuma wenda banyanga iki barakomeje bangaragariza urukundo nanjye rero narabonye ko ari ibintu by'agaciro ku buryo nabaguma hafi ni ukuri ko Imana ngiye nzakora filme kugeza mpfuye kugeza asukwenyutse umugani wa mwana wa Lyon Sport so wakoze cyane rero kuduha umwanya muto yareka nkore kujya muri shooting wabonye ko nagufatiye kuri scene ye nari ndi bavuze kati bagiye gufata iyindi ango mita niruka mita njya kwa M reka nizere ko barabizi kandi wakoze nawe M kuba waduseye kuri set kandi nizere ko n'abadukurikiye iyi filme bazayikunda bazamba barenda binginze nimuzatume incike intege please Okay. So mwakoze cyane kudukurikira guys.